yarakibirinduye acicara hejuru. Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure. Yarakibirinduye acicara hejuru. Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure. Yarakibirinduye acicara hejuru. Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure. Yarakibirinduye acicara hejuru. Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure. Munda ukiriza uwo muntu. Ndirira ngahima. Murongo wa 14 haravuze ngo Yesu yirukanye daimoni atera uburagi mu muntu. Daimoni amaze kuvuga Luka
ubutumwa bwiza. Sorry. Murakoze. Ibice 7 murongo wa 14. Sorry. Tugiye gusoma nanone aho ngaho batubwiye. Ibice 7 umurongo wa 14. Ego. Haravuze ngo yegera ikiriba agikoraho abakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka. uwari upfuye arabaduka aratangira kuvuga. Yesu aramusubiza, amusubiriza nyina. Tuyikomera amashiro kabza. Haleluya. Abantu bari imbere y'Imana, haleluya. Ariko we muziko Imana igikora itabashije abantu. Wawe ni mani horaho, kwahinduwe abana b'Imani horaho, dukwiye kubana maho, tuzanezerwa cyane, amashi tuzaririmbana, abana tuzamwimba ikuzo muri urwo rukundo, amarira azaba, tuzanezerwa tuzaririmbana, tuzamwimba ikuzo, amarira azaba. Haleluya, tuzanezerwa, tuzaririmbana. Imana yikomera amashyi yibutse yahagurutse bari bahugisha ikuzo muri urwo rukundo. Utugirire ubuntu Mani horaho, urugendo rwacu rugufi, utwoherereze umugisha mukiza, tubashe gukumira, tuzanezerwa, shime Yesu, tuzarimbana, Imana shime, tuzamwimba ikuzo.
mukomanga umubwire ngo ntunyishinge. Ubu narinzi ko hano mufashwa kuruta Kigali. Uzi twebwe Kigali kuntu tuba tumeze Kirisitu. Ubu nari kuba nabise ibyunzwe. Mukomanga umubwire ngo hano turi niho dukura byose. Uwo mwicaranye natabyumva umwimuke, buri muntu agira dodanishi. Hano niho dukura amahoro, hano niho dukura guseka, hano niho dukura agaciro. Imana yikomera amashyi, hano twageze kurusha. Abantu bavuye imbere bose ni ubuhamya bw'igendere, kandi nawe wicaye aha uri ubuhamya. Tuvuga ngo amen. Nuko utabasha kuvuga ngo singe nahagararane, ariko nawe ufite ibintu byakomeza abantu. Dushingiye ku byo yakoze rero, hari icyizere cy'ibindi yakora. Dushingiye ko yarinze uriya mujakazi, hari icyizere cy'ibyo yakora. Dushingiye Imana yarinze Grace, hari icyizere cy'ibyo hari icyizere. Ahantu bafashwa niho njya mpagarara. Bakabona ko dupfuye, bakihangana ukakoma ugakomanga umuntu kumwe n'iboko, amubwira ngo ibyo Yesu akora n'ubizi. Nimubwira ngo ibintu Yesu akora n'ubizi wenyine. Niba akiza indwara, uyu mwami niwe ubizi. Tuvuga ngo amen. Twerekeze ibiganza ku buyobozi bw'itorero, buba bwatekereje kuzana abantu nk'abo bafite ibihamya bakabakomeza. Njyewe ngiye kuvuga Imana, ntabwo ndi buvuga ubuhamya kuko muvuze abenshi mwarira. Hari igihe kari ubuhamya bwawe nuko udafite akaguru, ariko twarashize mwana, twarashize. Yesu we mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeza yuko uzangirira neza. Yeah.
tugire gutya kuko nta masimati mugira. Muzehe yoroheje ibibazo aravuga ngo abantu bose batuye u Rwanda make zigize ziti. Hari na beni mwana ujya hari ukayifata yitwa ikosora MTN ubarampemba ndabavugiye cyangwa Airtel Kirisito. Ariko mukomanga umubwire ngo ntacyo ahiraherera hasi. Ikibazo iraheraho Imana irakizi. Umaranye iminsi amarira, umaranye iminsi agahinda, umasheri ahantu Imana iraherekeza ite irahasi. Hanyuma umuntu muri kumwe amubwire ngo gerageza useke yisibaga nta kintu. Ntabwo ibyo wabivamo, jya wishakamo umunezero, wishakamo iki, hanyuma Yesu amanuka akore. Uyu mwami ari mu kazi, tumukomere amashyi yo kabyara, tumugire ngo uyu mwami ari mu kazi. Haleluya. Ubundi imbere y'iyi Mana mukomanga umubwire ngo iyoroshye, birasaba kwiyoroshya. Twarize twasoma anyway, ariko ibi bintu by'uyu mugabo ntabwo bijyamo mu mashuri menshi, ahubwo mubwira ashobora kuba atanabizi. Mubwire ngo iyoroshye uri imbere y'Imana. Nimba tuvuga ngo dufite amafaranga nkaba ntakemura ikibazo cyawe, nta mafaranga mfite, amafaranga afitwe na Gitare, mukomanga umubwire ngo iyoroshye. Reka Imana ikore. Imana yarakubwiye ngo uzayikorera, ntabwo uzi ahantu Imana izaca. Birashoboka kuba muri haleluya iratera haravamo tumva uko ivuze, tukagutega amatwi ngo ivuze gute. Haleluya. Hanyuma ugahumuriza imitima ya bene. Nta muntu uzi igihe Imana izagira ite. Umva kuvuga neza iyi Imana bitera umugisha, iyo uvuze nabi bigutera umwaka. Twebwe tuvuga Imana abantu nk'abantu twayibonye atariyo twumviye kwa Nyirarujanga. No, tuvuga Imana yakoreye ibintu grâce bigaragara, ikavuga ngo nzakugenda imbere, ahataringaniye haringanize, nzavuna. Haleluya. Yesu ashimwe. Imana ihumugisha abantu bamperekeje. Hashimwe Yesu waje iwacu. Duturuka Ikinyinya ntabwo ari hafi, ni ahantu hari n'urugendo rurerure, ariko turashimira Imana ko twahageze. Yesu ashimwe. Imana ihimbazwe. Kandi namwe dushima Imana ko muduhaye ikaze. Tugiye kuganira amagambo meza y'Imana, ariko turabizi neza ko Imana iratugirira neza. Hanyuma bro, Imana ikunda umuziki. Imana buri ikunda umuziki, kandi natwe tuvinda imwe nayo. Ndakubwiye nyine neza. Amen. Haleluya. Bivuze ngo iyo ukoze kuri gitari neza, Imana yivuga gitari ifite gahunda yo kwivuga. Hashimwe Yesu. Amen. Haleluya. Mumvugire ndiki. Kugira ngo Imana Jehova Jireh, Imana El Shaddai, baragutika gutora, baragutika tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Amen. Mukomanga umubwire ngo ube maso kuko ntuzi igihe Imana irazira. Aba maso nibavuga haleluya itakire, nibavuga inzu nziza itakira, nibavuga ngo ndaje itunga tubire, semura haleluya. Imana yakishoboye bingahe? Haleluya. Reka turarike Dani azaramutse iteraniro ry'Imana, numwe muri group muri nyoboye mu baduherekeje, tuvuge ngo amen. Mumvugire iki? Kugira ngo Imana Jehova Jireh, n'abashimba,
rusengero bari kuramutsa iteraniro. Reka dusabe rushe. Iyi ni ukuramutsa iteraniro kugira ngo tubereke abantu twazanye. Turakoresha n'amashitiro yafite. Imana ihimbazwe cyangwa ntihimbazwe. Mwayimereye icyubahiro kwishoboye. Haleluya. Kongere haleluya. Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo icyo nzi neza nuko Imana tuzabana nayo. Tuzabana nayo. Yadukijije umwaku iduha umwuka wera. Iyo nibutse aho wankuye Mana binyemeza yuko uzangirira neza. Aho wankuye Mana binyemeza yuko uzangirira. Iyo nibutse aho wankuye Mana binyemeza yuko uzangirira. Amen. Reka twakire Rosine aturamutse nanjye ngo ndi hano n'umuyobozi wanjye. Yambwiye ngo mami icara ndicara. Kuko bari ongera tuvuge cyane ngo amen. Impamvu ugira ngo iki? Kugira ngo Imana Jehova Jire, Mana El Shaddai, baragufita gutora, barakwambika komera. Amashama.
urabona kubyara abana babyina kuri iyi mukomanga umubwire ngo biba basabye izindi mbaraga wa muntu. Dusome ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Dusome Luka. Nakomeje kumva Yesu ambwira ngo hari amarira yiteguye guhoza muri aya materaniro. Ku bantu babyizeye hari amarira Yesu yiteguye guhoza muri aya materaniro. Ku bantu bakeneye Imana hari amarira Yesu yiteguye guhoza muri aya materaniro. Abera b'Imana, amen. Dusome Luka ibice 11 umurongo waho wa 14, hanyuma twumva icyo Yesu agambiriye gukorana natwe. Birashoboka ko usanzwe uhumva, ariko Yesu uyu munsi hari ibintu aje gukora. Tuvuge ngo amen. Hari abantu babyiteguye ko Yesu yakora se. Tuvuge ngo amen. Hanyuma mfatira umuntu muri kumwe mu kiganza, umumfatire neza, umumbwirire ngo abantu babivuga ariko Yesu wabikoraho. Uziko mutabyumvishe we, mubwire ngo abantu babivugaho ariko Yesu wagira gute? Yesu wabikoraho. Yesu agira icyo akoraho muri aya materaniro. Yesu agira icyo avanaho. Yesu agira icyo arandura. Bikomeye amashoka byara abantu babivuzeho ariko Yesu wabikoreho. Kubera icyubahiro yo kabyara. Amen. Oya, habikoreho cyangwa ntabikoreho? Ikore ku burwayi cyangwa ntibukoreho? Abantu babivuzeho bavuga ko ntaho uzagera. Baravuze baravuga ngo ntacyo uzimarira. Baravuze ngo mbese ubuzima bwawe buzahora bupfundikana. Abo ni ababivuzeho. Ariko uwo muntu muri kumwe mubwira ngo Yesu we ikimumanuye muri aya materaniro wese kubikoraho. Hari intambara akozeho, hari agasuzuguro akozeho, hari ubushobora babivuzeho. Ariko Yesu wageze ate? Imana ibaha umugisha. Reka dusome. Amen. Reka dusabe profeta adufashe gusoma. Imana imuha umugisha mwinshi cyane. Tugabane ku mugisha w'abera. Imana iguha umugisha 11. Ibice 11 murongo wa 14. Tujye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 11 umurongo wa 14. Haravuze ngo Yesu yirukanye dayimoni atera uburagi mu muntu. Dayimoni amaze kuvuga Luka ubutumwa bwiza murakoze ibice 7 murongo wa 14. Tugiye gusoma nanone aho ngaho batubwiye ibice 7 umurongo wa 14. Haravuze ngo yegera ikiriba agikoraho abakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka. Uwari upfuye arabaduka aratangira kuvuga. Yesu aramusubiza. amusubiriza nyina. Tuyikomera amashiro kabyara. Haleluya. Abantu bari imbere y'Imana. Haleluya. Ariko we muzi ko Imana igikora itabashije abantu. Nibyo cyangwa si ibyo? Arya utwa kari. Imana yibaza abantu ko ari bo buzamoko. Hari bari kuguhicuma kandi n'ubundi busanzwe bararikwimye. Jambo ry'Imana riravuze ngo Kristo yegera ikiriba ni intambara umazamo iminsi. Ibi biri mu bitangaza bitatu Yesu yakoze, ariko ntabwo ndibwinjiramo, niyo mpamvu mbiniye hafi. Abana b'Imana tuvuga ngo amen. Yegera ikiriba gikoraho. Abakikoreye bagira gute? Barahagarara. Ariko mwavugiye cyane ngo amen. Hagira Imana ikoraho muri aya materaniro. Nakubwiye ngo abantu babivuzeho, ariko Yesu bagize ute? Abikoze. Yegera ibibazo urimo. Yegera amarira umazemo igihe. Yegera uburwayi wazanye muri aya materaniro. Yesu arahegera gusa. Yegera karitsiye urimo bajyanira n'inzara. Haleluya, haleluya. Ahura n'abikoreye ikiriba. Tuvuga cyane ngo amen. Hari ubutabazi Imana iguhaye. Hari agasuzuguro Imana iciye. Akira kubakirwa n'Imana. Tuyikomere amashyi kabyara. Ijambo riravuga ngo nyir'ingabo yegera ikiriba. Ategereye agira ati agikora.
nyiragwira bibonye arahagarara. Tuvuga ngo amen. Hagira ibintu bihagarara cyangwa ntibihagarara. Ngo bakikoreye barahagarara. Hari ibintu bigiye kwibwiriza. Hari imbaraga z'Imana zimanutse. Yesu ya Yesu. Kumva ibyo ari kugira ate? Ibyo ari Imana. Amen. Ndagutegetse. Imana itajya kizo ntambara. Imana itajya kuwo muraba. Imana itajya kayo marira. Savo pehede marira. Twari dupfuye mana. Uwo muntu muri kumwe mukomanga ngo iyo umukobwa niwire kurutinda. Iyo uri umukobwa niwire kurutinda kugira ute gushora. Nukwiyoroshya. Abahungu baragutinya. Kristo atabare cyangwa ntatabare. Kristo akoresha itegeko pro cyangwa ntarikoresha. Ndagutegetse. Itegeko mu bashoferi ma. Eko bahamagara ati muza mu Yesu. Kubera itegeko. Haleluya. Ndagutegetse ati muhungu byuka. Uwo muntu muri kumwe mumbwirire ngo byuka. Uva mu marira umazemo igihe. Byuka uva mu gushinyagurirwa. Byuka. Dukatangira kuvuga hanyuma Kristo wabirenze amusubiza nyina mufate mu kiganza amen umubwira ngo Imana igusubije ibyo wari waranyazwe akira agaciro wari waranyazwe akira ubwo mumaro muri benshi Imana y'ibirenze irabakuye umwana n'uwo kwizerwa Kristo arangije amusubiza nde amusubiza nyina hari ibintu bamaze iminsi babona ko bitagukwiriye ariko Yesu uri hejuru ya Kristo utareba nk'abantu musoro. Barakuryamishije bakujyaniye inzara barakubaza birasohoka birirwa bavuga ngo ariko Yesu waravuze ngo agusubije agaciro iyi Mana tuyikomera amashyi iyi Mana igihumuriza uyu munsi ntiwamenye icyo usobanura ariko Yesu aravuze ngo agusubije agaciro.
endelea. Umuntu muri kumwe mumfatire mu kiganza. Mufata gutya mfasha guhanura. Et s'il vous plaît est là. Desti contre de mas. Et la suite de bleu. Kugira ngo amaboko mazigiye guterura kwanga. Nagutereke hasi Yesu yaje kuguterura. Aya maboko mazigiye guterura kwanga. Nagutereke hasi Yesu yaje kuguterura. Ongera umpere Imana yacu icyubahiro gutya. Twagiye duhura n'ubuzima bubi. Amena. Tukavuga ngo ese bizagenda gute? Tukabona Imana ivuga ibintu bitazaba vuba. Ariko turashimira Imana ivuga ijambo ryayo. Ikariherekeza igihe cyose risohoreye. Abana b'Imana, haleluya. Uyu mugabo witwa avuga ibintu azakora, ntabwo ajya avuga anasigara akicaho. Haleluya. Nitukuje zikeye zitaruha, hanyuma nitukuje n'ibyambira. Ukomanga umubwire ngo Yesu niwe akaruhura. Ageze kuri ku. Haleluya. Ukomanga umubwire ngo Imana izahiri buhere. Irabikora. Twarabibonye. Yarabyaye primatera 3 zigakuza kubera inkoni. Ariko Yesu ahageze nk'abana beza. Ukomanga uvuga ngo beza. Abana badakuze bagira ikinyuranyo. Isani zo kubivuga. Abana banjye babwirwa n'amazina. Iyo mamaga yati we ntabwo Imana yitaye ko nitukuje ahubwo yahaye abizobe bavanze. Oya nabizobe. Ntabwo umugabo ari unezeza, ntabwo umugore ari nawe
nkanezeza amahoro Kristo atanga. Yesu ashimwe. Hariho abakubona bakabona ko uri umusazi, bakavuga ngo barayobye, ariko humura, komera. Umunsi Imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya. Yeto pikita. Mama mushumba. Aho nuyi. Bakeri yoroza ndayijyamo. Iyi Mana wagize ngo ntihari. Nari kukumenya nte? Amen. Komanda umubwire ngo Kristo agukinire finale. Ushobora kuvuga Imana abantu ntibabone kuri kuyivuga. Ushobora kubaho bakajyana izabo, ariko Imana ibizi ikiri bugire. Imana ibizi ikiri bugire gute. Uyu munsi wa iyi Mana twarayibonye. Mureke mbabwire, mama ufite kwiheba ngo warabyabyarira iwawe. Natwe yadutabaye twabyaye dufite 15. Ubu umukobwa wanjye murusha imyaka 15. Komanda umubwire ngo buri kintu cyose kigira icyo Imana ishaka. Nabyaye ndi muto abantu baraziryana. Ngize ngo ndashatse biranga. Bigira ute? Byanga ariko nagezeyo. wagezeyo. Amen. Imana. Hanyuma iteraniro ryasoza nkavuga ngo ngiye, yabaga ijoro ryari amanywa yarakomeje, ariko mukomanga umubwire ngo aho byanze niho Imana imanuka. Gerageza wongere uyimpere icyubahiro. Gerageza umere Imana yacu icyubahiro gutya. Aho byanze Imana imanukira. Iyo ubuzima buri kwita izina, iyo uri mu buzima bubi bakwita izina ugasa naryo. Uratambuka turiya n'indusi ugasa n'indusi. Watambukana inzara yaramuriye ugasa n'inzara. Nariwe inzara ndi mu mubyeyi nkajya ndenga iwanjye, nkarenga urugo nkibuka ko narurenze ngeze kuri taransifo y'umuriro. Dushimire Imana igabura abantu bakarya. Imbere icyubahiro yo hari ibintu Imana ivuga ukumva bitazaza, ahubwo ndashimira Kristo waje mumpera icyubahiro. Urebye inshuro nasoje amasengesho kubera impumuro y'umuceri, ntabwo nari nzi ko nashyira agafuka k'umuceri mu nzu gahumura. Mukomanga umumbwirire ngo ni ikinyoni. Ntabwo nari nzi ko nshobora kuburya kubera ko witwa kinyoni. Amen. Nafataga umuceri wa Kigori na Bugarama na Pakistan, bivuze ngo ni incenda, tukabitekera rimwe, umwe ugashya undi ntushi. Naba nasenze nakumva mu bipangu ugatambuka ukumva impumuro y'abakire, ngavuga nti Mwami Yesu, shingiye ko uyu muceri mwumvishe amasengesho nayashoje, none Imana iduha kurya tukagaha tukagahira n'abandi. Iyi Mana twayinganya iki? Iyi
Imana twayinganyije. Muraza mugasirika. Mwana mubwira ngo yoroshe ibintu bimeze nabi. Kristo turengera. Uzi kurera abana batanu n'umwe. Kwiyorosha. Muko bamubwira ngo bisaba izindi mbaraga. Kandi iyo uri mu bibazo urabyara vuba vuba. Iyo uri mu bibazo ubyara vuba niyo uboneje n'ibiguhira. Twasomye ijambo ry'Imana ngo Kristo yegera iki? Arangije agikora. Abakikoreye bagira gute barahagarara. Tuvuge ngo amen. Arindi kukubwira ngo hagira ibintu Imana ihagarika ku buzima bwawe. Hagira ibintu byibwiriza bihagarare. Abantu babivuzeho ariko Yesu wabikoreho. Bavuze ko naho uzagera Imana ihakugeze. narageze. Tugiye gusenga. Haruguru gatoya haravuga. Ageze mu mudugudu witwa Inayini. Arangije ngahura n'abikoreye iki? Erega humura nubwo bari kukuryanira inzara ariko Yesu agiye guhura nabo. Humura nubwo intambara zihari ariko Yesu agiye kuzikuraho. Humura nubwo amarira abaye menshi ariko Yesu aje kuyahoza. Ngahura n'abikoreye ikiriba. Anestivo preteha. Baribwiriza barahagarara. Imana nikora bazibwiriza. Bakwereka iyo nyuza muri karitsiye nakubitiwe narakubiswe. Ubundi njya kugabanya mukorogo ntabwo nyikoroga ariko naragabanyije. Iyo wisize ntabwo uhita uyareka ugenda pore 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 pore. Bukeya paka ngeze kuri finale. Kuri karita. Kristo ni umugwaneza w'ibihe byose. Amen. Njya kuyagabanya umugabo yankubise urushyi. Ndavuga nireka ngabanye. Rwarishushanya nawe ntihave. Ni nyobora amateraniro nitandiye nk'abasilamu. Ese wabagira nakuje iryinyo kandi nurushyi. Mukomanga umubwire ngo muhabara garase utambutse. Umubara Imana njya kuvuga ngo ibwira nk'umuntu ati ndi Uwiteka ngo uhaye umubiri. Nakireba nkavuga nti subu. Abantu banjomba kirida bagira ngo ni ikintu nambaye. Kotere shoke. Bayita motivasiyo. Bivugana nawe bigakanga abantu. Nibisohoza bazatungura. Ihangana. Yabivuga ati nzakugirira neza. Nzakubyibushya. Nareba ngewe byara abana banini. Byara abana banini cyane. Tuba 600 babivukanye 5 400 n'utwo tw'udupremateri 400 400 hashimwe Yesu wabikoze. Nabyaraga mfite 48 kuraho ibyo biro by'umwana uhita usiga ufata 30 none undi muri 60 na 3 nta kibazo kinda uretse ko Imana yikoze abararambuka. Izo naga Imana ni ibiryo yanyipima mu nzira bakavuga ati Imana ikizu warwaye tuvuge ngo amen. Yesu ashimwe. Twari amaminwa tukajya tugira isoni zo kugura amaminwa kuri botike kuko duhorayo. Twiga trika yo gutunga kadobo kugira ngo bajye baduha amaminwa dupfundikire abantu bari mu muhanda ntibabimenye. None ubu ngubu nsigaye n'ibishyimbo bikomeye. Bikatiyeho igitunguru bidakose. babyita urwambere. Mu gihe twafataga ninuza akamamiyo murakazi. Mu buzima bwanjye ntabwo njya imboga za dodo kandi abantu benshi barazibandikira ariko ngewe imboga za dodo sinjya nzirya. Ati kuki utazirya? Twarazisabirije tukajya tujya gusoroma mu bantu bavuyemo ugasoroma rwa rubabi rw'umuhondo namwe zijya zisaza zikaba umuhondo. None tukajyayo mama yaratubwiye ngo nimuduhe muri dodo ko tuvuyemo se dore tuvuyemo rwose nibwo tukivamo atari ko subiramo wari wasubira mu murima bavuyemo.
bisaba ngo ube uzi tekinike yo gutotora akababi ukira mu kadobo. Rero ibyo byankuriyemo kutazirya kandi n'inzi. Tugiye gusenga mu nkomangira umubwire Imana izikiri bukore. Imana izikiri bukore. Babivuze ariko Yesu aje kubikoraho. Mu nkomangira umubwire Imana igira ibyo yegera. Babikura he babivana he abavuga ko yakuretse barabeshya cyane ngo ntitureba neza babikura he bayakwiga amaso barabeshya cyane imurite ayo nako kwaheze n'ugutwi kwayo n'uracyumva ibyacu arayibesheranye iri muri twebwe ikiri tubira n'imirimo yose igenda ikora abayivugana ibayibeshera ibagirira Imana iturebera Imana iturebera aho tutareba Imana iturebera aho Imana iturebera aho tutareba Imana iturebera aho Imana iturebera wanyipera icyubahiro ko ishoboye. Hena savope girira guca Imana yarakoze. Hanyuma nabari ngiye gucunga umvishe bro Imana igivuga ngo tuzabaho iri bivuze abantu ntibabona ko yabikora ariko Kristo akore cyangwa ntakora yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima nese ni muhumure. Ariko imvugo y'Imana igera ku muntu abantu bakavuga ati se byanyura he byagenda gutya ariko nimba ari umuntu Imana ishingiye intebe yo kwicaraho urimo tuyizamure icyubahiro igihe cy'Imana kirageze ku buzima bwawe tugiye gusenga Imana yegera ikiriba cyangwa nticyegere maze nabaraza ahubwo Kristo yegera ikiriba cyangwa ntacyegere azigiye kandi kisoruga azigiye amabira yo kwikura igisoruga azigiye amabira yo kwikura tugire gutya Imana namwe kongera ibihe byo gusenga Zapurire Kristo wacu cyubahiro kandi nyir'ingabo aravuze ngo gukuyeho urupfu Imana
ubuzima bwawe. Imana ije gukina finali. Yesu cyubahiro. Aho nari ntuye ntabwo ariho ngituye. Yesu ihuye ntabwo ariho ngituye. Chini cha kabiri Imana yamwe bikurinze kurwara. Amen. Gatatu Imana ikoze operation. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Ikoze open head. Asabye bayida. Izuba ryatwabuye kwarize sha. Usigaye tugenda ku kibuga cy'indege tugasanga handitse welcome Grace. Welcome Grace. Barivuga neza. Tugiye gusenga imbere y'icyubahiro ko Imana ishoboye. Imana ikivugira umuntu ikamumenyera amakuru y'ibihe ikavuga ngo uzabaho warangiza ukabaho. Hari amakuru nyiriga batanze. Imana iravuze ngo kuremera amashimwe ukwezi kwa 9 nyiriga bakuremeye n'ishimwe. Amen. Kwongera haleluya. Uburabyo burambaye inyoni zirabyibushe kandi wambika uburabyo kagaburira inyoni dore mwabaragutse ntabwo yigeze kureka n'isaha itaragera uretse no kukureka iya nawe ikagenda aje gushyira mu mahoro amagutu ngira intoki bajya bagucunagura bakakuryanira inzara bagiye guhita bafata intaro bacetse. Imana ikore tuta hera Kristo haleluya cyane haleluya. Imana yavugiye muri ya muntu watubwirije yakwira upfu muri mwebwe. Amen. Kurira ariko kubera ko Imana idakora nk'uko abantu bakora, Imana iracyari ku buzima bwanyu. Kandi Imana yambwiye ngo yubatse ingo hagati muri mwebwe. Imana ihanaguyemo amarira mugiye kuba abantu badasaba. Imana yambwiye ngo ije kwivuga ku buzima bwanyu tugiye kumenyekana ko hari Imana. Haleluya cyane haleluya. Zamurira Imana yacu ibiganza. Haleluya. Umva umunyanga wo guterura umwana no kumucikira. Umva umunyanga wo gushyira ingobyi mu mugongo ugaheka. Imana ni nziza iraguteturuye. Imana ni nziza iraguteturuye. Ibibazo birashira bikanibagira. Uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atuwari kumba y'ibyaye ahetse. Ifite ubwoba bw'ibintu oya ifite ubwoba bw'abanyirukana z'amazina. Ifite ubwoba bw'abamvuga n'abazaruha. Uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atuwari kumba y'ibyaye ahetse. Umwana tuzaba ntabwo bizaba nk'abanzi.
abizeye haleluya, abashaka Imana haleluya, abantu bumva Yesu ari bukore haleluya, abadije abayobozi Imana izatumara mu gahinda, Imana izatumara agahinda. Oya, Imana igira ibyo ikoraho cyangwa ntibikoreho. Zamurira Imana yacu icyubahiro. Zamurira Kristo icyubahiro mubwire ngo warakoze. Imana ikumara agahinda igira ibintu ikoraho. Imana ikure Yorodani imbere yawe. Imana yegezeyo ibidafite ishusho iguha ibifite ishusho. Nakubwiye ngo abantu babivuze ariko Yesu weje kubikoraho. Abantu babona ko nta cyiza wagira, ariko Kristo amanukanye imbaraga nyinshi muri aya materaniro. Kugirira neza akira izindi mbaraga. Rambura ibiganza byawe dusenge. Birashoboka ko umaze iminsi uri kurira, ariko Yesu aravuze ngo yegereye icyo kibazo. Birashoboka ko umaranye iminsi agahinda ko mu mutima, ariko Kristo aravuze ngo yegereye icyo kibazo. Birashoboka ko amarira ku bandi menshi, ariko Yesu aravuze ngo yegereye icyo kibazo. Zamura gutya. Haleluya. Kongere haleluya. Amen. Mesiya, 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 uri umugabo w'intwari pe, iyo urambuye ukuboko kwawe imiyaga n'imiraba birahunga. Amena. Hagira imiyaga Imana ihugisha ku buzima bwawe, hagira agaciro imenyekane. Izi ntambara ziri imbere yawe Imana ije kuzihosha. Yesu aravuze ngo akoze kuri ubwo burwayi, ngo yegereye ikibazo. Kristo arangije agikoraho gusa. Abamaze igihe bagusebya babibonye barahagarara, babona ko hari Imana wasenze, Igihe kirageze ngo Imana wasenze igaragare, imbere icyubahiro yo kabyara. Igihe kirageze ngo Imana imanukire kugusetsa. Igihe kirageze ngo Imana ikumara agahinda. Igihe kirageze ari igihe uhura n'ikibazo ntuvuge, ariko Imana ikurebera kure iravuze ngo iramanutse. Haleluya. Kugira ngo ikire, kugira ngo Imana Jehova Jire, Imana El Shaddai, Imana yacu bwite, baragutika gutora, barakwambika kwambara. Imana narayibonye. Kugira ngo ikire, kugira ngo Imana amashyirane amashyika ku mutima kugira ngo isere. Ikora yakasa. Wikita ku byuma kwa aya mashyira urayafite. Tugiye gusenga. Wenda privasigeni abicaye bihorere, wowe rwana n'umusaraba wawe. Tugiye gutungira Imana urutoki, tugiye kuyibwira ngo n'iki wagikora, tugiye kuyibwira ngo urashoboye, tugiye kuyibwira ngo uracyari Imana. Haleluya ya mbere niyo gushimira Imana ko Imana yegereye ibyakurushaga. Haleluya ya kabiri dushimira Imana ko mu nkuru nziza Imana ihatanze ububyutse, Imana itanze detayi muzagura ntabwo mwari mwasoza. Abera b'Imana haleluya. Haleluya ya gatatu ushimira Imana ko igukuye aho wasereye ikaba iguteretse mu kibuga cyo kwemerwamo. Ikibazo ufite aho urakizi, ni wowe uzi uko urabigenza, ni wowe uzi uko urazitera zimeze. Naho zamura gira gutya, gira gutya, gira gutya. Haleluya, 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 gira gutya. Gurupe yacu ifite indirimbo ivuga ngo imibabaro izashira ndetse n'intambara zizashira. Na suko pe igeze yizwe bikindi byose
byatuma kutinjira muri gakondo yawe. Tugiye gutera haleluya. Rimwe kabiri